Khalifan ikaze ku 195. Murakoze kugira kirabita. Khalifan navuga ko urumwe mu bahanzi bamaze kugira izina rikomeye cyangwa se riri ku ruhando rw'iza hano mu Rwanda. Ariko ejo bundi namaze kubona ko ufite n'indi impano yo gukina filime. Ubundi kugeza ngo ufite impano zingahe koko tubwize ukwe? Sasa. Nzi kubyina. Nkaba nzi no gukina teatre no gukina filime, nkaba nzi no kuririmba no kubapinga. Izo mpano zose no kuvuga ko uzajya ugenda utuvunguriraho gato ejo bundi batweretse kuzi gukina filime ubwo n'izindi zagenda uzijyamo biragenda bigenda bijyamo kubera ko abafana banjye bose nibo ngomba gukorera kandi ni nabo ngomba gushimisha nabo bananera n'imbaraga bigatuma nkora kugeza aya make ibyo bintu wenda nujya kubikora byose ntibizatuma wenda hari nk'umuntu wagukunze muri kimwe uzakubura mu kindi kubera kurumva ko niba wari umuhanzi ejo bundi ukabugiye mu gukina filime ejo bundi ukajya gukina amakinamico urumva ukajya kubyina nibyo ari gutatanya imbaraga oya ibi bintu rero buri kintu cyose kigira umwanya kandi ukagira umwanya gikwiriye ndatekereza ko ni ibintu bimaze gutera imbere ku isi yose aho usanga umuntu ashobora kuba yaririmba yanakina na filime ntibigire icyo bibangamirana akanavuga ko wenda tujya tubibona no ku bahanzi bo hanze rimwe na rimwe arijye bamunganiye usanga afite business yakina filime anaririmba byose kandi abikora neza cyane twizera ko nawe uzagenda ubikora neza hanyuma wenda reka tugaruke twitse wamunganiye kuri iki kintu cyo gukina filime nyuma yaho ugiriye muri filime feedback wabonye niye cyangwa se abakunzi bawe bakubwiye ngo iki urabishoboye cyangwa ntanibyo ushoboye ikintu bakoze barasetse ikintu cya mbere bakubwiye ko basetse iki barambwiye ati umunsi ntabwo twari tuzi ko ibi bintu ari ukubyo urumva rero niba koko mbasha gukina amamuvi nashimisha abantu ibyo bintu ngomba kubigumamo nkanabikora neza abantu barambwiye ati kuraje ahubwo twabonaga n'ubundi ngo kuva kera ukuganira no muri mu ndirimbo zawe ko watsinda ntabwo byadutunguye ko ni umuntu uri sociable mu buzima busanzwe hari agace nabonye muri ino filimi uri gukina murumva uri gusengera niba ari inde ninde uri gusengera intare y'ingoro iba ari mama aba ari mama aba ari nyina aba ari mama agiye kujya kurugenda akambwira ati nkubikira isengesho kandi mandi umurasa hari ukuntu yabarasa dusenya bitandukanye n'ukuntu abarokore basenga ariko twese tuba dusenga imana imwe sinzi akazi n'ubu mwita nakibagiye niyo ngo ari inde bamwita mama mukade fara ko ngako ni kwe kari kanjitse so mukiyane ni mukecuru mukade ni mukecuru mukiyane ariko nabonye ufite na tara yo gusengura ifite ubundi usengera he Khalifan muri adeperi uri umwe adeperi na mama no umwe adeperi ariko ubone abantu bo mu isilamu ariko nyawo bavuga imana neza ni umwe adeperi w'umusilamu oya mu magambo make ndumwemera mana okay cyo kirahagije hanyuma reka tugaruke yenda ku bikorwa byawe bya muzike muri iyi minsi navuga ko wakoze ama featuring menshi nashobora no kubara n'abanzi benshi mwagiye mukorana kuki wahisemo ibyo ikintu nahisemo ni ugukora indirimbo nyine nkazamura n'abandi bafite nabo bashoboye nk'uko nanjye nazamuye kandi nanjye banteye inkunga koko kugira ngo hano hari abantu babigizemo uruhare nanjye rero uwo nabona afite impano n'abantu bari muri Muhanga bafite impano bazaze kuzakora cyangwa ubahaye ikaze ni ukuri kw'imana hanyuma kugira ngo umujene ukinjira muri muzika cyangwa se wenda n'undi wanawugezemo wifuza gukorana na Khalifan ni ibiki abasabwa nta bishegu zitwa nyirazo bazo ni umwana uburi ufite disipuline kandi ufite impano Khalifan iyo uvuze ngo indirimbo z'ibishego ni indirimbo zimeze gute ukabyara ibintu bya samo ya se ngo ubushyuhe ngo ibyare ntabwo uri kubyumva biriya ni byo bishego tubwire nk'ibintu bitatu wenda biranga indirimbo y'igishego tuvugishe ukuri indirimbo ni samoya
wenda ushobora kuvuye ku kazi utashye ugiye kuruhuka ngira mu rugo saa moya nkaryama nkaroga umuntu yahaga gahunda saa moya akajyambwira ngo uri ngukombre ngo biriya bisosiso ibintu banana yari yamuhaye ibintu yafataga ibintu bibi bisimbolize igitsina gabo urumva rero aba bantu nyine ni abahanga ni n'abaligenda n'abafana cyane ariko kubishyirago ntabwo tubyumva kimwe nayo ko bari gutinya abana bo ku Nyundo baraho ku Nyundo bafite amajwi baraho gusa bameze neza rero kubica mu mutwe abajyana mu bishenyi none bataye umutwe umwana arasohora akari ngo urimo ngo naho uguje inkwano ngo none ngo bazanye ngo saa moya gare ese papa wanjye yampaye igare ngo ngendirye umunyenga ngurira ngufata ngundindikira ni ukuvuga ko batinya abana bavuye ku Nyundo bahita bishora mu bishego none se uhora areba bino bintu babishobora umwimerere yaryoshye bari aho ngaho bari muri za amoya ubushyuhe ngo bamugoye ngo kunywa ibintu bindi mbese tubyamagane mwabana tubyamagane umugani wa Jay Polly ntagira ibintu bikwiriye Khalifan ibyo byose ntabwo uri umwana muri uyu muziki wenda wagiye ukurikirana n'amateka yawo mu gihe utari wakawinjiyemo kugeza uyu munsi wenda nk'iyo urebye n'izo ndirimbo uri kwita ibishego ubona zaganisha ya muzika nyarwanda umva umusa tubyizanye kuri Peter uramutse ufite umwana w'umukobwa n'umwana mutoya ugasanga ari gukunda indirimbo saa moya arayiririmba umukobwa uri muri video ukuntu yanyagirwaga warabibonye yasosa ibintu byakomeye bamwe nk'imvura barazigusha ubwo urareba ibyo bintu we wabyeme umwana we wamwemera umugabo umbwira ati ya gasubizemo yaho turica urubyiruko kuri side imwe kubera ko ubu ngubu njyewe ni urubyiruko ariko hari ibyo ujya kumva uri kumwe nk'umujama hahamagaye nk'umukobwa ngo igare ryanjye se ngo urare nyongara ubwo tayari nyine barumvise ibyo bantu bababwiye umuhanzi yagira isi nziza cyangwa yagira mbi hanyuma ibyo aribyo byose buriya wenda abahanzi mugira n'igihe cyo gukeburana cyangwa se cyo kuba mwaganira ni iki mugiye gukora kugira ngo izo mesaje mubona zidakwiriye zibe zahagarikwa cyangwa se wenda zinagabanuke njye nta kintu nakora kubera ko nanjye ndi umuhanzi ku giti cyanjye ariko nanjye byanteye ubwoba pe niba nsohoye indirimbo ngo sinzahagarara gukundwa umwana w'umukobwa wumva saa moya niyo yabaye ikibazo igare urumva rero ndi kubona abantu bari gukunda ibintu biteye ubwoba turimo turigana ba Rihanna turimo turigana abantu bateye imbere mu muziki kubera ko wenda we afite impamvu aririmba ibyo bintu kandi aba afite management ariko twebwe twakaririmba ibintu byiza kandi tukagira isinzira Bob Marley na ba Tupac ntabwo bigeze baririmba ibyo bintu nka bari byose bagira ibyiyumviro abo babaye kubera ibihangano byiza byagize isi nziza hanyuma tugana ku musozo wa kino kiganiro twagiranaga nicyo wabwira abakunzi bawe muri rusange nicyo wabwira ubwo n'abakunzi b'ibihangano byawe ndatekereza bajye kuri YouTube channel yanjye yitwa Khalifan Govinda ba subscribing banarebe n'indirimbo ziriho bararyoherwa ikindi ndibuze kubasaba kuri Instagram nitwa Khalifan Govinda na buri muntu wese amfolowinze ndamushimira mushije ibihumbi 30 urumva rero ko byatangiye kuryoha byagenze neza Khalifan ngushimira wakoze cyane kubw'umwanya wawe mboneho gushimira n'abantu bari kumva radio guka namwe Imana ibahe umugisha yeah thank you so much